Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo. Uyu munsi ku munsi Imana yashyizeho ngo twishime tunezererwe muri yo. Haleluya. Ni umunsi udasanzwe, muri munsi dutangiye n'icyumweru gishyashya. Ni ukuri turashima Imana ko iba yaturinze amajya n'amaza. Turashima Imana tugashima Imana. Imana rero yaduhaye amahitamo. Haleluya. Yaduhaye amahitamo yo guhitamo ubuzima bwiza cyangwa se ubuzima bwigenga, reka bivuge gutyo. Ariko ngo abazi Imana yabo, abandi bakira umwami ni Kristo nk'umwami wabo. Haleluya. Ntago tukiri abacu ngo twiyobore, sibyo se? Ntago tukiri abacu ngo twifate decision zose dushaka. Ntago tukiri abacu ngo tubeho ubuzima bwose dushaka. Oya, twaguzwe amaraso y'agaciro. So nimba uri kunyumva nawe umeze nk'uwo ngo utakiriwe, ni ukuri komeza ushikame. Imana yacu ntibeshya. Imana yacu ni Imana nziza, ni Imana yo gushimwa, ni Imana ikomeye. Ntabwo ari ko tudaca mu bikomeye, nanjye umva duca mu bikomeye, tugaca mu bikomeye. Ariko si honse dufite nuko Imana yavuze ngo ntabwo nzabasiga, no mu muriro nzabana namwe. Haleluya. Hari ijambo ryiza nkunda rivuga ngo se ngo umubyeyi yakubagirwa ngo umwana yonsa. Haleluya. Ngo se umubyeyi koko ukuntu iyo umuntu yabyaye haleluya yishimye. Oh, haleluya. Ariko ngo se umubyeyi, wa mubyeyi nyine yakubagira umwana yonsa. Ngo yego birashoboka ko yamwibagirwa. Ngo ariko njyewe ngo ariko njyewe sinzabibagirwa. Iyo nasi hanse tuba dufite mu buzima bwacu bene data. Niyo mpamvu mu bintu ukunda byose ikintu cyambere kigomba kuba ijambo ry'Imana. Ko ijambo ni ry'Imana n'Imana ni bimwe. Haleluya. Ntago wakunda Imana ntukunda ijambo, cyangwa ukunda ijambo ntukunda Imana, ni bimwe. Haleluya. Ijambo ry'Imana rero niryo ridukomeza, niryo rituma dukomeza tugahagarara tukizera Imana, niryo ridukomereza ibyiringiro byacu muri Kristo Yesu. Ijambo ry'Imana iko ryumva wenda tuvuge iri nohereza buri mu gitondo. Haleluya. Cyangwa se niryo wumva n'ahandi. Haleluya. Niryo rituma uwo Imana yavuze. Haleluya. Mu miraba, mu makuba, mu ntambara, mu bibazo. Haleluya. Rikagukomeza kuba uzi ko hari icyo Imana yakuvuzeho. Haleluya. Hari imigambi myiza Imana igufitiye. Haleluya. Haleluya bene data. So niyo mpamvu rero shishikariza buri muntu wese, nimba uri muri Kristo arimo, humura. Nawe utaramenya Yesu, umva nta kibazo rwose. Ngwino ugiye muri Kristo. Muri Kristo niho hari ubuzima. Muri Kristo niho hari igisubizo ushaka. Muri Kristo niho hari bene data, niho hari ya mahoro isi itatanga, n'amafaranga idatanga n'amafaranga adatanga. Ya mahoro n'urwo rutaguha, n'abana bataguha. Ya mahoro ugumana uri guca mu bibazo ukumva ufite amahoro. Ugumana uri guca mu bikomeye bikakaye ariko ukumva ufite amahoro, uzuye amahoro. Ni ya mahoro ava muri Kristo Yesu. Wowe utaramwakira uvuga uti mwami Yesu, uze mu mutima wanjye ube umwami w'umukiza wanjye. Umbabarire ibyaha nagukoreye byose. Haleluya. Uyu munsi nakwakiriye. Haleluya.